ariko Imana yandukuye impfu zirindwi nazigezemo araho yankuye mu bantu 2000 bose barabica noneho Imana irambira ngo ntabupfa iravuga nakanwa ka Imana iravuga ijwi ryayo riravuga kandi ni ijwi rivuga cyane kandi rikavuga rituje ariko n'uwo muri kumwe nabo ashobora kuryumva kuko yarigeneye n'uryumva kandi rero Imana yijya kuvuga ati mu rusaku mwese biraceceka ivuga ituje kandi byivuze birapa n'ubu ndacyagenda kuri iyo jambo yavuze yarambuye ngo ntabwo ni musenga sanga Imana njyane mu ngo ntabwo eh ntabwo n'ubu ntabwo nagiye ntegwa keshi bito ndagi abarozi iki byose ariko none rero ngibuka rya jambo sinshobora gupfa haleluya n'ijwi bituma rero kugenda ariko ati ntabwo eh bituma rero nkunda Imana cyane eh ni nayo impamvu mvuga butumwa ryanjye mbwiza abantu kuri yego kababwira Yesu kuri eh ntabwo nshobora kubeshya abantu babwire kiki wakunde cyane cyangwa ari nawe uhamagara umuntu kuko afite amafaranga aho nigeze kugira ko umugabo ngiye kubasengera i Kigali yari umuntu w'umukire nari magira ngo n'umukobwa n'umugore yari umukazana wabo noneho ngiye kumusengera barama gahunda nagiye na nyarose nari akivugiza i Kigali usanga bateguye ameza bankankageza nk'iriye ibintu byose babiteguye nk'uko ibintu byose cyane rwose kandi noneho turi mu gahunda yo gusengera umuntu arenda gupfa ndabwa rero ibyo ni mu bisubize je gusenga sinje kurya nange wange ibyo birahari cyane dusenga Imana eh Imana yakoze umurimo rero nta yibonye ntabwo ikamubwira iyo ushate gukomeza guhaza umubiri umwuka arasonza kandi ibyo bitangaza byose bituruka mu mwuka kandi ntazakubeshye ngo nutange amafaranga ngo niyo kibazo cyawe kiri gukemuka n'ubwambere nge rero ndashaka noneho kuzagukora ikintu ngenze umuntu wasengeye wagenderaga kumbaho ubu ngubu nta kizigendera Nonge ndashaka kuzaguza nawe ndashaka kuzakura urugendo rumwe umunsi nabonye akanya tukajyana uzabyemera tujyane umusaza n'inshuti yange ndamuzi eh hari benshi na hari benshi bamabagara benshi bakambira uko bakize ariko giwe bifatamo ngo bisanga uko nzi kwesa akiza eh mbonye umwanya twagenda ari benshi nabo ari ni benshi baje bamabagara bati ibi nibi byagenze gukibyi twarakize ibi nibi byatwarakize ngashima Imana gyewe none ngavuga mwebwe ni mukomere ku Mana mushima Imana uko nyabikoze ntabwo ari gyewe yishye ngo ndasenga namara gusenga nkizera Imana nkizera mwijami Imana yavuze ibintu bigakoreka ntabwo ari gitangaza ahubwo igitangaza nuko nasengera mwijami Yesu yavuze ntibikoreke Ya turabasuje cyane cyuti bakunzi ba Irakora TV amahoro Imana itanga nabane nanga bari muri iki gihugu cy'u Rwanda bari hanze yacyo mwese turabasuje uko mubibona uyu nguyu uri imbere ya kamera no mu pasteli araje abibwire ngende Jamari amushomba mumeze muti eh turaho turashimye Imana umeze neza cyane cyane yanda bibona ko tayi morale rwose imeze neza cyora kuvuye mu masengesho kubera Imana eh amasengesho mu masengesho Eh buri gihe cyose buryo niyo umuntu agenda buryo aba yarimo amasengesho ntabwo ari kuvuga ngo no kuvuga amagambo ni umutima wawe wumva ko uri imbere ya Yesu uri imbere y'Imana ubwo ngubwo amasengesho tuyahoramo rero kabisa yego wadusengeye se tugatangira ikiganiro yego ni byiza bwo ndagushimiye witeka Imana turi imbere yawe data turamushimiye ko waturinze watubashije data ko watubashije data ku umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tubashe gukorana ikiganiro Rero data ubane natwe ikiganiro tugiye kugirana abari ikiganiro data cyubaka umurimo wawe cyubaka imitima y'abantu kugira ngo abantu benshi bahinduke bave mu byaha bagane umucyo wawe rero ndakwinyiza Imana kugira ngo kibe ikiganiro ubutumwa bubasha kugera kure aho ntabasha kugera irijwi rihagere kugira ngo abantu benshi babashe kuba bakizwa bahindwe n'ijambo ryawe urakoze rero Yuraneza data wera abari buze kuza kwakira ikiganiro kandi bijamborize kuza kugwa mu mutima woroshye ribashe guhindura mu izina rya Kristo amen amen mushumba rero watwibwira tutandira ikiganiro nitwa pasiteri Emmanuel Mutimana nkaba ndumu pasiteri ubarizwa mu itorero yitwa Covenant yes ICCR ni mundimi z'amahanga wishyize mu Kinyarwanda ni isezerano rivuga butumwa mu Rwanda rikorera mu gihugu cy'u Rwanda aba rero ndi umupapa ufite umudamu n'abana abantuye nuruka mu majyepfo turakwakiriye rero kuri Irakora TV murakoze cyane umeze neza
murimo Yesu w'Imana se bimeze gute bimeze neza n'ukuri cyane ndabona abantu bakizwa ndabona abantu bamaze kumenya ukuri kugira ngo ry'Imana ravuga ngo nimumenye ukuri ukuri kuzaba batura abantu batangiye kugenda babatuka bava mu byaha bagana inzira y'ukuri kandi Yesu niwe kuri abantu benshi barimo barimo baramenya Yesu kandi bikibi bikanshimisha cyane ari nayo impamvu uyu mwanya nshaka kugira ngo nibura hagire kuko ijambo ry'Imana rirambwira muri Daniyeli ibice 12 rimwe kugeza gatatu muri gatatu kuri gatatu murongo wa gatatu ngo abanyabwenge bazarabagirana n'abahinduye benshi kwa bakiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose nagira ushaka kuzacana amena mushumba rero wabikomojeho ariko nagira ngo tubwire utugereranyirize nkuzi mwivuga butumwa kera nyiri umwana mutoya noneho uri numuvuga uri numupasiteri nyine kuri ubu ngubu nagira ngo mutubwire ese bimeze bite ugeranyije mu gihe cyanyu cya mbere muvuga ubutumwa n'ubu ngubu ikibagora ni igiki ikiborohera ni igiki urakoze cyane ni ikibazo cyiza muri iyi nzira yivuga butumwa ibibazo ntibibura ibazo nibibura arubwo aho umuntu yakajyanye ubutumwa kure hazamo ingorane hazamo ibintu by'amatike hazamo utuntu tugenda tuza nk'utwo ariko umuntu akora ibishoboka byose ku buryo ntabwo azima ariko nka mbere ya covid yaraje isa naho igabanyije ivuga butumwa ntabwo byari nka mbere mbere byaranyoheraga covid itaraza najyaga zagikongoro wajyaga mu mayaga ahantu hose hari ahantu abantu ikimbabaza ivuga butumwa rirabyiganira mu mujyi ariko ntabwo bajyana ubutumwa mu byaro kandi mu byaro barashaka ubutumwa barashaka Imana barabukeneye ariko abantu barimo barareba muri Kigali barareba mu mijyi ahantu hari amafaranga ntabwo bajya mu cyaro kandi mu cyaro bakeneye ijambo nyinisi niyo bakeneye ijambo ntaturo bagira ntabwo rero twahamagariwe hari nk'abashaka amafaranga ntabwo twahamagariwe gukorera amafaranga twahamagariwe gukorera ubugingo buhoraho nuko abantu babyumva nabi ubundi niyo wakoreye Imana neza ugakorera Imana mu ijambo ryawe neza uko ribivuga kuko mu migani ibice 22 umurongo wa 4 habivuga neza nuca bugufi ukubaha Uwiteka ingororano n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo sibyo abantu bashaka Imana irabizi ko iyo bintu nakenewe ariko abantu babishaka uko bitari bashaka kubyishakira kandi nyamara wowe ukwiye gukora ikijambo ry'Imana rikubwira hanyuma noneho Imana ikaguhemba kandi Imana irahemba pe ariko ikibazo abantu ntago bajyana ubutumwa ahantu hose babyiganira mu mujyi mu cyaro bakabura ubutumwa rero niyo mpamvu ngiye nkunda kwigira mu cyaro kuvuga ubutumwa kandi hari akazi yego ni nk'iyi challenge cyangwa se ni cyo kibazo wenda ujye ugira n'izihe mbogamizi ujye ugira mu ivuga butumwa ryawe ryo mu cyaro nakubwiye ko aribyo ngiye bireba n'amatike n'amatike kandi jyewe kirazira kugira ngo mpamagara abantu ngo nimunyohereze amafaranga ngo nze kuvuga ubutumwa hari aho nagendaga cyane hari aho najyaga ngenda n'amaguru rwose mbere ya covid hari ahantu nagendaga amasaha 12 n'amaguru narabikoze kenshi mbere ya ejo bundi se 2020 mbere 2019 2018 2017 najyaga ntuka rwose najyaga njya za Kibuye hajya n'amaguru uturutse he ntabwo najyaga nturuka nk'imuhanga harubwo nabaga nturutse nka akabwo najyaga naturukaga nka za Runda hano hano ku Kamonyi Kamonyi hano Irunda ndahareba ariya Mugina ku Mugina yes ndahareba hose ruba niho tuziranye tuziranye aho ngaho mu mayaga mu mbayaya kuko ari mutoya ariko ndumva byibuka aho Imana yakoze ibitangaza warabibonye Imana yakoze ibitangaza igahagurutsa abafite ubumuga bwo kuremara Imana ikajya igenda abantu baroga bakabasha kwihana hari ibintu byinshi cyane Imana yagiye ikora ntabwo ngiye njya nkunda ibintu byo kuvuga ngo Imana ngo oya simbikunda ushobora kuba rero navuga mbere nkuzanye kuri YouTube si ubwa mbere ni ubwa mbere nge rero ndashaka noneho kuzagukora ikintu ngenzi umuntu wasengeye wagenderaga ku mbago ubu ngubu nta kizigenderaho nonge ndashaka kuzaguhuza nawe ndashaka kuzakora urugendo rumwe umunsi nabonye akanya tukajyana uzabyemera tujyane umusaza n'inshuti yanjye ndamuzi
hari benshi bamamagara benshi bakambira uko bakize ariko giwe bifatamo ko bisanga uko nzi kwesa kiza eh mbonye umwanya twagenda ari benshi nago ari ni benshi baje bamamagara bati ibi nibi byagenze gukiza ibi twarakize ibi nibi byatwarakize ngashimira imana giye none ngavuga mwebwe ni mukomere ku mana mushimira imana uko nyabikoze ntabwo ari giye yishye ngo ndasenga namara gusenga nkizera imana nkizera mwijami imana yavuze ibintu bigakoreka ntabwo ari gitangaza ahubwo igitangaza nuko nasengera mu ijambo Yesu yavuze ntibikoreke ndo nakumva ko bibaye igitangaza ko Yesu kwatabeshya ariko uburyo ngiye rwose birakora si nkibyo byose eh birakora ahubwo abantu bo nibakora umurimo neza badashaka amafaranga atari ibintu by'imitwe bo bakizwe neza nibarangiza imana niyihemba kuko icyo umuntu atagukoreye ntabwo imana akigukorera mushumba iki kiganiro hari abandi bashumba bagenzi bo bashobora kucyumva hazanga kuma YouTube hari abantu nyine bajya kuma YouTube bakajya ku ubundi izi ni platform nyine sigaye zigezweho uvuga abantu benshi bakakumva ugasanga bazanywe no kuvuga ibintu bagiye mu byaha baje kuvuga ibintu bitesha abandi agaciro wababwira iki kandi barahamagariwe umurimo w'ivuga butumwa bo eh bakwiriye ngo kuvuga ibyubaka ubwami bw'Imana bikubaka nabantu bigahamagara abantu kujya kuri Kristo ntabwo ari byiza kugira ngo abantu bamamaze ibyo bakoraga kurusha ibikorwa Yesu akora ushobora kunyuramo ubuhamya we na gake ukavuga ko wari mubi n'isi n'ubutungu tukatuvuga ariko nuba ari cyo kintu nuba ari option nuba ari yo ari cyo werekezaho kugira ngo hari abantu benshi barangazwa ni bagiye kwa Satani bagiye kwa hehe ibyo ngibyo ubwo buhamya si bibi ariko nibamenye yuko noneho igikenewe n'ubwami bw'Imana abantu nibabwire abantu Kristo bavuge Kristo hari abantu benshi bazana ubuhamya butuma abantu babasha kubumva bakabaha n'amafaranga oya ngewe ubuhamya bwanjye ngiye ni ukubwira abantu ko Yesu ari mwiza bagomba bakizwa bashake Kristo kandi bakizwe neza batabivanga pastor yego nagira ngo mu minota mike cyase mu gihe gito tuvuge ngo Pastor Emmanuel ni muntu ki kuko hari umuntu ukubonye bwa mbere hari umuntu ukumvishe bwa mbere ariko ushobora kutubwira urabizi umuntu ashaka kukubwira uri muntu ki harimo wende uhitubwa amashuri ye mbese nk'ubu nkubajije ndabikubajije Pastor Emmanuel ni muntu ki mu gihe gito Pastor Emmanuel ni umuntu nababwiye amazina yanjye turuka mu majyepfo mfite umudamu n'abana ni umuntu wanyuze mu bintu byinshi by'amateka nkabona Imana narize amashuri abanza niga n'amashuri y'imyuga y'ubwubatsi oya nta kibazo byose ndabikora kuko mazemo n'igihe kandi mfite henshi ngiye nubakisha amataje n'ibyo byose ibyo nta kibazo ibyo ngibyo imirimo yanjye irahari ibigo byinshi nakoze akazi erega ni wahandi y'abantu bavuze ngo barakora umurimo ngo umurimo w'ubupasiteri gusa n'ahandi bahemuka n'ahandi batwara abantu amafaranga bakababeshya azana amafaranga usengere gutya bakababeshya ngewe ntabwo ari uko bimeze ngiye nkora akazi k'ibyo nize nkagira noneho n'igihe cyo kuvuga ubutumwa ari nayo mpamvu nk'uko mbere bavugaga ngo Yesu imbogamizi mu ntara zo kujyayo n'ikizihe nuko ntashobora kwaka abantu amafaranga yo kujya kubasengera nyishakaho ntayabona nkabaza nkayakorera nkategereza igihe nzayabonera kuko njyewe nagiye mbona Imana ko ari nayo itanga n'amafaranga tukiri kuri Pastor Emmanuel ninde nuko kari gaciye yego ngubwo rero nkaba njyewe nkaba narahuye n'ibigeragezo cyane by'amateka twanyuzemo nkaba nara ndi umuntu wakize impfu zirenga zirindwi Imana nazigeze Imana ikajya zinkuramo wenda tuzabisubiramo ikindi gihe ariko Imana yandokuye impfu zirindwi nazigezemo hari aho yankuye mu bantu ibihumbi bibiri bose barabica noneho Imana irambwira ngo ntabwo upfa iravuga n'akanwa ka Imana iravuga ijwi ryayo riravuga kandi ni ijwi rivuga cyane kandi rikavuga rituje ariko n'uwo muri kumwe ntabwo ashobora kuryumva kuko we yarigeneye n'uburyumva kandi rero Imana yijya kuvuga se mu rusaku rwose biraceceka ivuga ituje kandi ibyo ivuze birapfa n'ubu ndacyagenda kuri iryo jambo yavuze yarambwiye ngo ntabwo mpfa
nimusenga sanga umana njane mu ntabwo ntabwo eh ntabwo mpfa nubu ntabwo nagiye negwa keshi bito ndaje abarozi iki yose ariko none ndiro ngibuka ryaje ngo sinshobora gupfa haleluya n'ijwi bituma rero kugenda rwa ati ntabwo eh bituma rero nkunda imana cyane eh ni nayo impamvu mwivuga butumwa ryanjye mwiza abantu kuri yego kababwira Yesu kuri eh ntabwo nshobora kubesha abantu babwire kiki wakunde cyane cyangwa ari nawe uhamagara umuntu kuko afite amafaranga aho nigeze bigize kumpamagara ngo njye kubasengera i Kigali yari umuntu w'umukire nari magira ngo n'umukobwa n'umugore yari umukazana wabo noneho munye kumusengera baramagahunda nagiye nyarose nari akivugiza i Kigali nsanga bateguye ameza bankankageza nkiriye ibintu byose babiteguye nkuko ibintu byose cyane rwose kandi noneho turi mu gahunda yo gusengera umuntu arenda gupfa ndabwo rero ibyo ni mu bisubize je gusenga sinje kurya nange wange ibiryo birahari cyane dusenga imana imana yakoze umurimo rero cyane nayibonye ntabwo ikamubwira iyo ushate gukomeza guhaza umubiri umwuka arasonza kandi ibyo bitangaza byose bituruka mu mwuka kandi ntazakubeshye ngo nutange amafaranga ngo ni ikibazo cyawe kiri gukemuka urafata ibiraka hanyuma Yesu ajya kubyishyura se oya ntabwo ari byo ngo urafata ibiraka ntabwo wafata ikiraka ngo bakwishyure no Yesu abara ujya kujya gukora ajye kwishyura ntago yamasengera ajya bako nabantu batanga amafaranga yabo umenye ko mwamu yahoye ubusa iyo amaze kubigura amafaranga yafata umenye ko bipfa ntago biri buze gukoreka mushumba nanone reka tugaruke nge na hari ahantu nabaye cyane iyo bakusengeye direct nta nubwo bikwigisha ugenda kumushumba ngo gusengere ufite itu none hari abantu basengerwa nabo bafite amafaranga ugasanga ugasanga ntabwo ari gutanga ituro ugasanga umuntu aragusengeye bitangaza birakoretse ariko ugasanga ntatanze ituro banyumve neza bakoze ibimana bajye babasengera banyumve neza ntabwo mvuze ko ari icyaha nababwiye ko iki imana itagukore nta muntu wagikora ukora umurimo w'Imana kwijambo ry'Imana ribivuga umwuka w'Imana wamwiburiza amahoro ibyo bintu nagiye mbibona umwuka w'Imana akamubuza amahoro akayaguha ariko utari wowe uyamwana cyangwa se ngo uyamutegeke harimo n'abayagaye ngo aya ni make ngo aya ngaho urabona yamye oya nta mpamvu zo kuba tubundi tutuntu we twaguhaza oya ibyo ngibyo naba abo ngabo ni babatubuzi ubundi umukozi w'Imana kizamukubwira we icyagamije ni ukugira ngo umuntu icyagamije ni ukugira ngo apeshe Imana icyubahiro yes tukiraho ngaho twanabwira wenda n'abantu basengerwa basi bajye bagira n'umutima umuntu araje avuye mu ntara aragusengeye waramuhamagaye wenda ntakubwiye ngo ni urugero ni nkawe uraje gutyo ntumbwiye ati rero nubwo nje mfite ikibazo wanjye kitike n'iki uje n'amaguru uraje uransengeye urangije usubiyeyo abantu tujye tubabwira niba ubwiye umuntu kuko nabirira avuga ngo buri mukozi wese atungwe n'imirimo akora reka tubabwire nabo bajye bihangana batanga ituro hari ikintu byari bitwaye araho Maria nyina wa Yesu yari atashye ubukwe ari kumwe na Yesu noneho baza kugira ikibazo ibyo bamwa birashira bimaze gushira aza kuza kubwira umuhungu we Yesu ati hano bahuye n'ikibazo noneho Yesu ahita amubwira ati ibyo bintu tubigendanye mu gute ibyo nibyo igihe cyanye ntabwo cyari cyagera ati igihe cyanye n'ikiragera ariko noneho arangije kuko nyina Maria yari azi umuhungu w'imikorere yarabize ko ataza kumwumvira ubusa arigendera yongorera abantu ati Yesu nta icyo babwira mu gikore urumva ni ukuvuga ngo rero icyo Yesu atakubwiye wowe ukajya kukihingamo ntabwo ugikoreka ni ukuvuga ngo wowe ugomba gutegereza wowe umwuka w'Imana akubuza amahoro ugakora ikintu ni ukuri ikibazo gihari ni uko abantu bo bashaka gukoresha ubwenge bwo kugira ngo babone abantu b'amafaranga nawe ukayatanga kubera gutinya ugomba gutegereza wakumva Imana ikubujije amahoro ugakora icyo ukakubwiye ntabwo navuga ngo ayaguhaye ni bibi ariko yiyaguha kubera ko yamusabye wowe kora ibyo wumva umuka akubwiye yego mushumba rero ndagushimiye cyane kubwo ikiganiro wampaye ntabwo nshaka ko tuganira ibintu birebire ariko turi gusoza nk'umushumba uriho muri iyi minsi nyine hari abantu benshi cyane badukurikira nagira ngo utubwire imbogamizi wowe uri kubona iyo umuntu bigenze iyo umuntu akoze umurimo w'Imana kandi yakawukoze neza n'izembogamizi zibaho awukoze nabi rero uhamagariwe gukora umurimo w'Imana neza ni igiki n'izembogamizi muhura nazo
iyo abantu mukorana bakoze nk'ibintu nk'ibyo ngibyo bitari byo ngo ubundi bicu murimo yego kabiri ingorano zabo barazitegereje n'ukuzarimbuka ibyo rwose ariko noneho bo baravuga ngo niyo nabona ibya none ariko y'ubugingo nyina kubanga barahisemo iby'umubiri ushaka azarimbuke ariko jewe nkurikireye ukuntu jewe nagendanye n'Imana ukuntu niyumva Imana n'umuhamagaro ufite n'ukuntu yagonye niba mpagaze mu iteraniro ngahita mpamya ko ntimugiye kureba imbaraga za Yesu ngasengera umuntu umugaye nkabonera arahagurutse ntabwo icyo gihe hagataho ntabwo jewe byatuma ibyo bintu mbasha guca ku Rwanda ahubwo ndashimikira kuko iyo Imana yishimiye yuko nimo nyitangarije imbaraga zayo y'ubwo izakora ishobora no guturutsa n'umuntu muri Amerika na hehe wakanzanira n'amadolari urumva jyewe ni nk'uko ikintu kinezerezo njye ahantu mu iteraniro nuko jyewe natura ngahamya Yesu ko bagiye kureba ibitangaza kandi nkabona birakoretse icyo kiranezereza cyane hari ikindi kimbabaza nuko hari ubwo mwinjye iteraniro nsanga hari abantu bababaye bashonje n'iki n'amafaranga afite yo kubaho akanganyira ntacyo nibuze kuza kumva nibyo ngibyo ariko ngiye icyo mfite ndakibaha ngiye mpamya Yesu ntabwo ndahamya Yesu mu iteraniro cyangwa ngiye gusengera umurwayi namuhamije nyabyo atari kuvuga ngo nciye amafaranga ngo muhamye ntabwo ajya ngo nisoni pe uzashyiza wumve abantu benshi baramuhamagara rwose bakamu buhamye Yesu arakora iyo umukoreye neza utabivanga akora imirimo n'ibitangaza kandi akazi kari mu ntara nk'uko nabivugaga nuko abantu batajyayo noneho rero abantu bo bashaka kugira ngo bibere mu mujyi kuko niho ari ubuzima bworoshye niho bakora umurimo batavunika kandi ntabwo ari byo bakwiye kujya naho bavunika kugira ngo bazabone icyo bishyuza kandi tukiri muri iyi si Yesu arishyura iyo wamukoreye neza ijambo riravuga ngo ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi muzabyongerwa ntabwo ngiye mvuga ngo ndakorera Yesu si umukene urumva Yesu aratunze ariko igihe cye ntikiragira kugira ngo iyo kigeze arakora Imana ibahumure mushumba murakoze cyane turi gusoza nagira ngo mugire ikintu muvuga wenda tutavuzeho hari nk'ikintu wumvaga wenda kiri ku mutima wumva wakatubwiye icyo ngicyo urakitubwira numara kukitubwira utubwire nimero zawe za telefone uhita udusengera Imana ibintu bitatu yego niba hari abantu bashobora kuba bajya bashyigikira ivugabutumwa yego bagashyigikira ivugabutumwa ntabwo mvuze ngo nibanyohereze amafaranga ariko hari ukuntu ushobora gushyigikira ivugabutumwa yego icyo umwuka w'Imana akubwira ukaba ari cyo ukora icyo atayikubwiye ugikore hanyuma nkifuza yuko bo abantu bajya bampamagara nkabafasha mu gusenga Imana adatekereza ngo ese ndaza kumuha nimuhamagara ngo asengere n'amafaranga afite namuhakoya ampamagare gusa agiye nagira ikibazo icyo nzamusaba agiye gukora ni uko azahamya Yesu akamwizera akava mu byaha agakiranuka nzamusengera kandi nezerewe kandi azabona ubwiza bw'Imana urebe uri n'umushumba mukuru n'umuntu ashobora kuba afite n'ikibazo akanakugisha n'inama no mu buzima busanzwe utari n'amasengesho ukamugira inama warangiza ukanamusengera namugira inama nkanamusengera hanyuma noneho jyewe kuko Yesu ndamwizeye ziko yabikora yabikora ariko icyo nsaba abantu nibakizwe neza hanyuma nomero zange za telefoni ishobora kuzibaha 076-686-7213 Pastor Emmanuel 076-686-7213 ino kuri WhatsApp Imana ibaho umugisha rero murakoze cyane ndagushimiye Uwiteka Imana ndagushimiye kuri iki kiganiro tugize data Uwiteka Imana abazacyumva bazabashe kubahindura bakizwa ari benshi kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare mu bantu bayo Mana sinifuza ko hari abantu bazarimbuka batumvise ijambo ryawe reka iri jambo rigere ku mitima iri ikenewe reka data bari mu byaha babivemo reka Uwiteka Imana abarwayi bakire ni ukuri abababaye bari mu kaga abihebye bakaba ko badafite Imana bakaba ko nta Imana ibigaragarize kugira ngo babone urukundo rwayo nk'uko nanjye nagiye ndubona Mana uri Imana itabara abari mu kaga abarushye abaremerewe ingo ziragowe Uwiteka hose birahose icyarimwe nusange buri muntu wese Mana umuhumurize kuko uri Imana yamuremye urakoze ku izina rya Kristo Yesu Amen.